tariki ya 7 nzeri ekipe ya Rio Sport izahura na Mukura Victory Sport mu mukino wa gishuti n'umukino uzabera Inyanza ubwo uyu muji uzaba wizihiza isabukuru y'imyaka 125 umaze ushinzwe n'umukino uzaba ufite icyo usobanuye ariko muri aya makuru yacu y'imikino so tugiye gutinda kuko turacyafite igihe kinini cyo kugaruka kuri uyu mukino ahubwo tugiye kuza kuri Rwanda Premier League yamaze kugenda itangira ariko ndaza kwihutsa ko ekipe ya Rio Sport ifite umukino utoroshye kuri uyu wa gatandatu igomba kwakira ho Marine Football Club ibiciro byamaze kujya hanze ngo Rio Sport igomba gutangirana amanota 3 ndetse igakomeza kugenda itsinda muri amakuru yacu y'imikino tugiye kurebera hamwe ese umutoza ariho arakora iki mu myitozo ese ni ayahe makuru ari kugenda avugwa indani muri Rio Sport ese bari buze kwakira undi mukinyi cyangwa bamaze kuba basoza ibya za transfer turi hano kugira ngo tubatangarize ngo bimeze bite uya here for you kugira ngo tubabwire ngo bimeze bite wowe kanda subscribe muri aya makuru yacu y'imikino nako kandi turaza kubabwira ko umunyamakuru Ngabo Robin wiye ekipe ya Rayon Sports ko ashobora kwerekeza mu kiganiro cy'imikino gikomeye hano mu gihugu cy'u Rwanda avuye muri ekipe ya Rayon Sports mu kanya kaze cyangwa se mu nkuru yacu yabanje twe twabirotse ho 5-5 ariko nanone nyine harandi makuru mashyashya ahari turagarutse rero turahari kugira ngo tubabwire ngo bimeze bite wowe kanda subscribe kabisa ubundi dukomeze tubane neza cyane ariko mbere gato ko twerekeza mu makuru mu ekipe Rayon Sports ku buryo burambuye reka mbanze nkubwire ko abakinnyi barenga 165 baturutse mu bihugu 14 bya hano ku mugabane wa Afrika rwose karibo bamaze kujoininga cyangwa se bamaze kwisanga mu ma equipe 16 akina ikiciro cya mbere hano mu Rwanda bishatse kuvuga ngo ayo ma equipe 16 ushize abakinnyi bose bayinjiyemo n'abakinnyi 165 abakinnyi baturutse hanze y'igihugu cy'u Rwanda abo bakinnyi 165 baturutse mu bihugu 114 ushize kumuza nengo muri bihugu 14 buri gihugu birumvikana ko cyatanze abakinnyi bari kugera muri 12 yes abakinnyi bari kugera muri 12 nibice ushize kumuza neyo kabisa dore bimwe mu bihugu rero bifite abakinnyi benshi muri Rwanda Premier League ku isonga haraza igihugu cy'abaturanyi cy'Abarundi gifite umubare w'abatari bakeya bamaze kuza muri shampiyona y'umupira w'amaguru hano mu gihugu cy'u Rwanda hari ekipe ya APR ifite abanyamahanga benshi abanyamahanga bagera muri 12 ekipe ya SDO Kigali nayo ifite abanyamahanga bagera ku 9 uraza kumva ngo Rayon Sports ifite abahe banyamahanga ama ekipe nka za Muhazi bafite abakinnyi benshi b'abanyamahanga kabisa abakinnyi bagera kuri 11 ekipe nka Mukura Victory Sport ifite abanyamahanga 14 Musanze ifite abanyamahanga bagera kuri 7 ngo ndavuga ama ekipe yagerageje kugenda yiyubaka ariko twe tugiye guhita dutinda muri Rayon Sports tubabwire ngo dore abanyamahanga noneho Rayon Sports yaguze Rayon Sports ifite abanyamahanga nabo batari bake. Kuko iyi ekipe ya Rayon Sports ifite abanyamahanga 12. Ifite Ndikuriyo Pasia waturutse mu Burundi, Chimimana Emmanuel Kabange. Ubwo ndashyira muri za rekrutoma ya makipe yagiye akora. Ariko yes, nkuko nababyiye haruguru aba bakinnyi nagiye nkubwira muri Musanze harimo n'abanyarwanda ariko nyine ni muri rekrutoma bikubiye muri rusange tugiye kubarura buri umunyamahanga ku wundi byaza gusa nibitindamo gakeya ariko ekipe Rayon Sports ifite abanyamahanga bari kugira hafi muri 12 ubwo twakuramo iga basezereye bagahita baba abanyamahanga 11
rero dore zimwe muri transfer equipe Rayon Sports yakoze. Hari ndi kuri yo pass ya w'umurundi Nshimiyimana Emmanuel Kabange w'umunyarwanda, Omar Nyinge wo muri Senegal, Umburenga Fitina w'umunyarwanda, Niyonzi Olivier Sef w'umunyarwanda, Ndayishimiye Richard w'umurundi, Rukundo Abdurrahman Papre w'umurundi, Niyonzi Maharuna w'umunyarwanda, Erenga Ikanga Junior w'umunyakongo Brazzaville, Faringanyo w'umunyasenegal, Aziz Basane Kuranya w'umunyakamerun ndetse na Adama Bagayogo w'umunyamari. Rero muri abanyamahanga maze kumva, reka twongereho uwitwa Charles Ball, twongereho uwitwa Aruna Musa Majyariwa. So birumvikana ko ni ekipe ifite abanyamahanga kandi bagomba kugira icyo bayifasha. Twongeraho umuzamu Kadim Ndiaye kuko nawe ni umunyezamu w'umunyamahanga. Rero ni ekipe Prosper ifite abanyamahanga batari bake kabisa. Ama ekipe nka Vision nayo yari yubatse izana abakinnyi b'abanyagana, abanyayuganda ndetse n'abanyarwanda. Transferi yakoze zose hamwe ziragera, nabo bafite transferi cyangwa se bakoze transferi zigera mu 10. Harimo transferi z'abanyamahanga zigera kuri 5. Umunyayuganda umwe witwa Rutaya Michel, Bonne Stefan w'umunyagana, Misago Jire w'umurundi ndetse na Faustin Adagari w'umurundi ndetse n'uwitwa James Bienvenu Désiré, Dayonga w'umunyakamerun. Ari mekipe nakubyiye haruguru yiyubatse, nakubyiye amaekipe Kamukura Victory Sport, kugira amaekipe nka APR yakoze Zarek Ritoma cyangwa se transfer zigera kuri 12, harimo iz'abanyamahanga zigera kuri 7 zisanga abandi banyamahanga bari muri ekipe nka Victor Mboma Chukwemeka ndetse n'abagiye basohokamo b'abanyamahanga, ariko hari Victor Mboma, hari Tadio Luanga ndetse n'abandi benshi bagiye batandukanye bakiri muri iyi ekipe. So ntabwo ariho tugiye gutinda, ahubwo tugiye kuza muri ekipe ya Rayon Sports ngo byanze bikunze igomba gutangirana amanota yayo agera kuri 3 itsinda Marine Football Club kuri uyu wa gatandatu. Ni umukino uri ku isaha y'9, ibiciro byo kwinjira kuri uyu mukino byamaze kuba bisohoka. Kugura itike ni ugukanda akanyenyeri 939 urwego, aho muri General 3000, Regular 5000, VIP ni 10,000, VVIP ni 20,000. Mutoza rero imyitozo ariho arakoresha, urabona ko agifite icyuho cya rutahizamu nkuko yagiye abitangaza, ariko ari kugerageza gushakira ibisubizo mu bakinnyi bahari. Nta gihindutse, tuzajya tubona Charles Ball akina imikino myinshi. Adama Bagayogo ni umwe mu bakinnyi nabo bazahabwa umwanya uhagije muri shampiyona y'umupira w'amaguru hano mu Rwanda, kuko mu myitozo urashaka umukinnyi uri hasi cyane ukamubura, bose basa n'abari hejuru. Bakunzi ba Rayon Sports ndababwira ko iyi ari ekipe izabiremereye cyane, ni ekipe izatanga akazi, ni ekipe ifite icyo twakwita nk'ubudasa bwayo, nimba twakita ubudasa, kuko buri mwanya igifiteho abakinnyi babiri kandi beza. Ari naho mbere y'uko Robert Nyaza muri iyi ekipe byajya bivuga ati Rayon Sports ikeneye umutoza w'umuporo, umutoza w'umuhanga, wa mutoza utaremererwa n'amazina ekipe afite, ahuko we aremerera abo bakinnyi, ari we uremerera ayo mazina kugira ngo amazina muremerere. Siporo yatsinze icy'umutwe, yabikoze neza na Robertinho, umutoza w'umuhanga umenyereye kutoza abakinnyi nk'aba ngaba. Rero nicyo kigiye gutuma iyi ekipe ikora ibishoboka byose ikegukana igikombe cya shampiyona cyangwa se kimwe mu bikombe bikinirwa hano mu gihugu cy'u Rwanda, ndavuga icyamoro cyangwa cya shampiyona. Ariko icyo batagetingaho bo ubu ngo ni igikombe cya shampiyona, ngo bagomba gutangirana amanota 3 bahereye kuri Marine Football Club. So ni gutyo bimeze kuri uyu mukino, imyitozo irakomeje, wenda ku munsi w'ejo kwa gatanu
tuzasimbukira mu nzove turebe imyitozo nanone iri gukorwa kugira tuze kuba tureba ishusho rya 11 bashobora kuzakoreshwa tuze kuba tubatangariza kabisa. So ni gutyo bimeze, reka twinjire kuri Ngabo Robin. Ngabo Robin rero ngo twebabye mu nkuru yacu yabanje ko ashobora kuba agiye gusohoka muri Rayon Sports akerekeza kuri Fine FM mu rukiko rw'ubujurire. Makuru naje kumenya yuko atabifatanya no kuba umuvugizi wa Rayon Sports, ko ubwo nibiza kugenda neza kaza kuba avuye muri Rayon Sports akerekeza mu rukiko rw'ubujurire, ntabwo arakomeza kuba umuvugizi wa Rayon Sports, ahubwo uwitwa Wasiri arasigara ariwe uyoboye kabisa, arasigara ariwe ukurikirana byose. Mwabonye ko muri iyi minsi ari kugenda byitoza ibintu byo kuvuga, rero nta kindi gihari yuko uwitwa Ngabo Robs ari mu biganiro bya nyuma na Sam Karenzi, ariwe ukurikira ikiganiro nyine ibikorwa bijyanye na siporo kuri Fine FM, ikiganiro cy'iko rw'ubujurire. Bari mu biganiro bya nyuma uyu musore akaba yaherekeza, gusa ni makuru dufite yuko n'umugabo witwa Kenisi uyu musore yaba yaramwifuje, yaba yarahanze ariko bikaza kuba byanga, ntibyaza kwemera. Rero mu gihe biri buze kuba bigenda neza isaha n'isaha, uyu musore araza kwerekeza mu rukiko rw'ubujurire kabisa, nk'uko biro kugenda bitangazwa hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Izindi update rero ziri muri iyi equipe Rayon Sports, yuko iyi equipe nk'ibisanzwe nk'uko byagiye bivugwa ati se hashobora kuza undi mukinyi, hashobora kuza undi rutahizamu, reka nkubwire ko rero ngo ibi ngibi ntabwo birafatwaho umwanzuro uhamye cyangwa se umwanzuro ufatika ku kigendanye no kuzana undi mukinyi muri Rayon Sports. Gusa havuzwe abasore benshi bagiye batandukanye harimo Milton Kalisa, ariko biza kuba byanga ubuyobozi buravuga ati Milton Kalisa arakuze kandi arahenze, ati kizoko twashakira ibisubizo ahandi. Igihari rero Rayon Sports iriho irapresiza ibintu bibiri, iri ravuga iti reka tuguma n'abakinyi dufite, noneho faze retro nijya gutangira tuzaba tubona aho biri gupfira, noneho ayo maraso mashya tuzayongeremo muri faze returu twaramaze kubona ahari esheke abariho tugura abakinyi, bitandukanye nuko twagwiza abakinyi mbere yuko sezo itangira. Gusa nanjye aha ngaha nkaba nahita numva ekipe ya Rayon Sports, nkaba nayumva kabisa, kuko ekipe ya Rayon Sports ni ekipe mu bihe byagiye bishyira yagiye igongwa no kugira abakinyi umubare mwinshi w'abakinnyi ndetse ganjemo n'abanyamahanga, ariko abakinnyi badatanga umusaruro. Twarabibonye ba Mugadamu, twarababonye ba Ifunga Ifaso basubirayo bagenda, twarababonye ba Yosef Rab batatangaga umusaruro uri enough muri iyi ekipe nk'uko bari babitezeho mbere uko babazana. Burya nubwo na Musa Esenu bamushinjaga kudakinisha amaguru ngo akinishe imitwe agatsindisha imitwe, ariko nge ntekereza ko Rayon Sports gutandukana na Musa Isenu ntago byari siwa, dore ko nyuma yo gutandukana na Musa Isenu byageze aho ngaho icyuho cye kiragaragara muri Rayon Sports. Duo ya Musa Isenu na Charles Bar isa nyine muri Rayon Sports ihita ijya hiherezo, gusa kumurekuza byari byo nanone ku mpamvu za Rayon Sports zayo bwite zari zumvikana ati dufite abanyamahanga benshi tuwe ntabwo duha umusaruro, ariko n'ikibazo cy'ubushobozi cyari kirimo. So ni gutyo bimeze. Hari n'amakuru nabonye akomeza kugenda acicikana ku mbuga nkoranyambaga ati Musa Isenu yaba agiye kongera kugaruka muri Rayon Sports, ariko Verite TV ntabwo twabyemeza ijana ku ijana. Uwitwa Musa Isenu afite ikipe ariho arakinira, ameze neza. Rayon Sports rero ubwo nibyo ngibyo kugenda ipanga iravuga iti reka turike kugura abakinyi deni faze rero tuzabitangiye abaho tuzamenya umwanya twongeramo abakinyi kugira ngo tumenye ngo bimeze bite. So ni gutyo bimeze. Naho uwitwa Adama Bagayogo we uyu musore ugiye kuzuza imyaka 20 y'amavuko azahabwa umwanya mu bigaragara, kandi azahabwa umwanya uhagije, azoza amaso y'abafana, azahabitsinda kuko no mu myitozo arabitsinda. Mukomeze mugire ibihe byiza, turabashimiye cyane.